bombere na mbere ndabanze gushima Imana uko twatekerezaga umukino naga ariko byagenze ninjiye mu mukino twumva dushaka gutsinda ariko muri mita ya mbere twabonye carton rouge ku munyezamu biratugora cyane kuko twatangiye gukina turi bakeya ariko abatoza batuganije batwereka uburyo tugomba gukina hose Somalia ni ikipe nziza iratambaza umupira kuca tubwira ko tugomba kubimamara ari ama espace yo gukiniramo tukabroka zira espace bagombaga gukiniramo urabona nibyo bintu byagiye bidufasha kuko n'igitego twatsinze wabonaga asa nk'aho ari contre-attaque twari dukoze kwa kubroka ama espace yabo ndumva ni ibintu byagiye bidufasha cyane byari ibintu byiza cyane kuko urabona twabashije gutuma badakina twa dupira twabo bakriya mu ma espace